nejeje n'Imana yacu kongera kuduha umwanya mwiza wo kugira ngo twongere tuvugane ijambo ryayo iba yaduhaye. Ni byiza rero kugira ngo ufate akanya ushyire ibintu bikurangaza uruhande rumwe, utega amatwi ijambo ry'Imana yaduteguriye umunsi wa none, kuko buri munsi ufite ibyaho, buri munsi ufite iby'Imana iba yateguye. Nk'uko umuntu avuka akabaho, ariko buri munsi, buri kwezi, buri mwaka uba ufite ibyayo. N'uyu munsi rero Imana iba yaduteguriye ijambo ryayo, kandi nanjye ndayishimiye ko yampaye aka kanya kugira ngo tuganire ku ijambo ryayo. Ni Pastor Nsengimana Pr.Sylvester nk'uko bisanzwe mu kiganiro Menya Ukuri, nkaba ndi kumwe na Evangelist Ongerwa Goreti. Dushimishijwe rero n'Imana yuko yaduhaye aka kanya. Namwe turabashimiye yuko mujya mudutega amatwi, kandi nizera yuko ibiganiro cyangwa ijambo ry'Imana tubagezaho hari abo rigirira akamaro, kandi ndabyizera ko ribagirira akamaro, kuko ijambo ry'Imana iyo turibwirije si twe tuba turibwirije nk'iryacu, ahubwo tuba twahindutse ibikoresho, kuko ngo ijambo ry'Imana rifite imbaraga. Ni mu Baheburayo 4:12 ngo rifite imbaraga, ni rizima. Ubwo ari rizima rero ritanga ubuzima, ubwo rifite imbaraga nyine ritanga imbaraga kuba abadafite imbaraga. Uyu munsi wa none rero hari ijambo Imana yaduhaye tubona mu Kuva igice cya 20 uhereye ku murongo wa mbere ukageza ku wa 6. Ni igice mumenyereye, ariko uyu munsi reka tugisome, noneho niho dukura umutwe w'ijambo ry'uyu munsi. Reka dusome Kuva ibice 20 guhera ku murongo wa mbere. Hari umutwe w'amagambo uvuga ngo Imana ibwira Abisirayeli amategeko 10. Imana ivuga aya magambo yose iti: Ndi Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa, mu nzu y'uburetwa. Ntukagire izindi mana mu maso yanjye. Ntukiremere igishushanyo kibajwe, cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru, cyangwa hasi ku butaka, cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka. Ntukabyikubite imbere, ntukabikorere, kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha, mpora abana gukiranirwa kwa ba se, nkageza kubuzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga. Umurongo wa 6: Nkababarira abankunda bakitondera amategeko yanjye, nkageza kubuzukuruza babo b'ibihe 1000. Imana iguha umugisha Evangelist Goreti. Ndagira ngo rero utege amatwi wumve icyo Imana ivugana nawe. Uyu munsi Imana yaduhaye umutwe uvuga ngo kwirinda gusenga ibigirwamana. Kwirinda gusenga ibigirwamana. Dusubiye inyuma gato turareba Abisirayeli, bwari ubwoko bwatoranyijwe ku isi, butoranywa mu mahanga yose kugira ngo Imana ibucishemo umukiza Yesu Kristo uzaba umucunguzi w'abisi bose, kugira ngo naza mu isi gupfa abamwizeye bose bahabwe ubugingo buhoraho. Ariko mbere Yesu ataraza, abantu bari batuye mu bihe by'umwijima, ntibari bazi Imana, bararaguzaga bagaterekera. Abantu bose bumvaga ko hari ubushobozi bw'ikintu kiri hejuru y'ubushobozi bwabo, bakavuga bati iki kintu nyamara hari tugisenze tukakikubita imbere cyaba gifite izindi mbaraga. Aho umwana w'umuntu yagarukiraga ubushobozi bwe, yumvaga ko hejuru yo kunanirwa hari izindi mbaraga. Izo mbaraga rero bazitaga ko ari Imana. Ubwo rero icyo gihe buri bwoko bwo ku isi hose bagiraga ibintu byo kuvuga ngo hejuru y'ubushobozi bwabo, aho bananiriwe hari izindi mbaraga, noneho bagashakisha, bakagira inyota yo gushaka Imana. Bari bazi ko hari Imana, ariko ntibamenye Imana nyakuri. Haleluya.
ntibamenye Imana nyakuri. Abenshi ugasanga barasenga ibiti, abandi bagasenga amabuye n'ibibajwe. Uyu munsi wa none ubutumwa Imana iduhaye kwirinda gusenga ibigirwamana. Ushobora kuvuga uti se ibigirwamana ni iki? Ibigirwamana ni ibintu byose ibyaremwe ku isi, ibyaremwe n'Imana, uha umwanya uhagije ndetse ukabyubaha, kubiritisha Imana yabiremye. Ni ikintu cyose uha umwanya, ni ikintu cyose wubaha, ni ikintu cyose ushobora gupfukamira, ariko ukabirutisha ya Mana yabiremye. Ijambo ry'Imana muri Zaburi 24 haravuga ngo isi n'ibiyuzuye n'iby'Uwiteka n'abantu bayirimo. Ariko iyo umuntu atangiye kudasenga Imana ngo ayikubite imbere ayiramye, ahubwo akaramya iby'Imana yaremye, akaramya amafaranga, akaramya ubutunzi, agaha agaciro amafaranga akaba ari nayo yaramya, agaha agaciro akazi Imana yamuhaye agasa nk'akaramya, ndetse umuntu agaha agaciro umubiri we n'ubwiza Imana yamuhaye, akumva yuko aruta abandi cyane, akumva yuko ari mwiza cyane kuruta abandi, ndetse akumva hajemo n'ubwibone. Abandi ukabona bararamya abagore babo cyangwa abagabo babo, abandi bakumva ko bafite ibyubahiro bikomeye. Ibyo bintu iyo bihaye agaciro cyane kubirutisha Imana, biba byahindutse ikigirwamana. Sibyo Evangelist Gorete? Imana rero tubabarire, Imana tugire neza. Ndagira ngo ugire icyo uvuga kuri ibyo bintu, noneho dukomeze n'ubutumwa tubwira abantu. Urakoze cyane Pastor, nibyo ibyo uvuze ni ukuri. Ikintu cyose wagize icya mbere mu buzima bwawe kukirutisha Imana kiba cyahindutse ikigirwamana. Ubundi Imana niyo iri hejuru y'ibintu byose, kuko niyo mugenga wa byose kandi niyo yaremye byose. Nta kintu rero gikwiye kuba hejuru y'Imana, nta n'ikintu dukwiye kwimiriza imbere twarutisha Imana. Imana niyo ya mbere, niyo iruta ibintu byose. Nta kintu icyo ari cyo cyose wasumbisha Imana cyaboneka kuri iyi si, kuko ibintu byose byaremwe n'Uwiteka Imana. Bivuze rero ko Imana ariyo iri hejuru ya byose. Imana ikugirire neza, Imana igufashe. Turi ku mutwe uvuga ngo kwirinda gusenga ibigirwamana. Uyu munsi wa none hari ibibazo, umuntu aragenda akagira ikibazo akabura akazi imbere y'abakozi b'Imana, ndetse nawe akajya imbere y'Imana agasenga ngo Imana imuha akazi. Yamara kubona akazi, ka kazi kakagenda noneho kakamutandukanya n'Imana. Ntazongere no kubona umwanya wo gusenga, ntazongere kubona umwanya wo gusoma ijambo, ntazongere kubona n'igihe cyo kuza gushimira iyo Mana ngo avuga ati iyi Mana yampaye akazi ndi umushomeri, ngarutse imbere yayo kwishimira. Ahubwo akaba bize, akavuga ati ngewe ndakomeye, nta mwanya nkigira, ni byiza gukora. Umuntu agomba kuzirikana akavuga ati iyi Mana yampaye ka kazi, ngomba no kugira umwanya nkanayishima, nkajya mu nzu y'Imana apfukama nkayishimira. Ibyo byonyine iyo ubyirengagije ukageraho ukavuga uti Imana nta gaciro ifite, ahubwo agaciro ukagaha akazi, uko ka kazi kaba kahindutse ikigirwamana. Imana itubabarire, kandi niba wari umeze utyo Imana ikubabarire. Uyu munsi urutangire uha agaciro Imana, kuko Imana ni hejuru ya byose. Abandi bakavuga bati twebwe dufite ubwo butunzi, dufite inka, dufite amazu, dufite amafaranga, dufite ubutaka, icyo ari cyo cyose Imana iba yaraguhaye. Bwa butunzi, y'amafaranga, y'amazu, y'amamodoka ukayaha agaciro, ndetse ukaba wavuga uti abo bantu batabitunze, abo bantu batabifite, abo ngabo ni abaswa, abo ngabo ntibazi gukora. Ariko Imana icyo nzi cyo, n'ubwo butunzi Imana iba yarabuguhaye kugira ngo buyikorere. Iba yaraguhaye ubwo butunzi kugira ngo ufate muri ubwo butunzi uyikorere, kuko ubwo butunzi twabonye muri Zaburi 24 ko isi n'ibiyuzuye ari iby'Uwiteka. Ariko iyo watangiye gufata ubwo butunzi ukumva buguteye ubwibone, ukumva nibwo uhaye agaciro cyane, waba ufite inka ukumva nizo uhaye agaciro cyane
kurutisha Imana, ndetse ukagera naho uvuga uti aya mafaranga niyo yonyine uhaye agaciro, niyo utekereza buri munsi, amafaranga niyo ari mu bitekerezo, amafaranga niyo urota, ukava mu buriri ujya mu kazi ushakisha amafaranga, ujya no mu bucuruzi, ndetse bigatuma unabicumuriramo. Ibyo bintu byitwa ubutunzi Imana iba yaraguhaye, iyo utabaye maso ngo ufate muri bwa butunzi, ahubwo ubukoreshe mu murimo w'Imana, unafate muri ubwo butunzi uze gushimira Imana yabuguhaye, ubwo butunzi hari igihe bwahinduka ikigirwamana. Kandi hano baravuga ngo twirinde gusenga ibigirwamana. Urabivugaho iki? Igihe cyose wimirije akazi imbere cyangwa ukimiriza ubutunzi imbere, akaba ari bwo uha umwanya wawe munini, ntugire umwanya ubonera Imana, ntugire umwanya ushaka wo kuba imbere y'Imana ngo usenge cyangwa usome ijambo ry'Imana uritekerezeho, icyo gihe icyo kintu washyize imbere wahojejeho umutima wawe kiba cyahindutse ikigirwamana. Rero icyo tuba dusabwa mu byo dukora byose, gukora ni byiza kandi ni ngombwa, yewe n'amafaranga ni meza kandi twese tuba tuyakeneye, ariko ntabwo tuba tugomba kubirutisha Imana. Uba ugomba kubanza Imana imbere y'uko akazi kawe wumva ko kakurutiye byose, ahubwo Imana akaba ariyo ishyira imbere, ukumva ko Imana ariyo yaguhaye ako kazi, ukumva ko no kuba ugakora bikemera ari bwa buzima Imana yaguhaye, ari ubwenge Imana yaguhaye, bityo bigatuma Imana uyigira iya mbere kandi bikagutera kuyishima no kuyubaha, ahubwo ka kazi kawe ukakubahishamo Imana, bwa butunzi bwawe ukabwubahisha Imana, ukamenya ngo ubu butunzi mfite ntabwo ari igihe wabwihaye, ukamenya uti ko hariho abatabufite, kuba mbufite rero ngomba gushima Imana kuko Imana niyo iba yabumpaye. Ariko hari abadatekereza ibyo, ahubwo yamara gukira yabona Imana yamuhaye umugisha, yagize umugisha w'ayo mafaranga, akagira ubwibone, bwa butunzi bukamutera gusuzugura abandi, bwa butunzi bukamutera kwishyira hejuru, bwa butunzi bukamutera kumva ko Imana itariho, akumva ko ari we wibeshejeho. Rero reka tugire ubwenge bwo kugira Imana iya mbere mu buzima bwacu, mu byo dukora byose Imana iba iya mbere. Wumve ko ubuzima ufite ari Imana yabuguhaye, wumve ko ubwo butunzi ufite, ibyo ukora byose ubigezwaho n'Imana, bitume uyigira iya mbere. Imana ikugirire neza. Ikindi kintu abantu bakunda kugwamo mu mutego ni ugufata imibiri yabo, cyangwa tugafata imibiri yacu tukayihindura ibigirwamana. Ni gute umuntu ahindura umubiri we ikigirwamana? Cya gihe ufata umubiri wawe ukawumaraho igihe kinini. Ni byiza gufata imibiri yacu neza, ni byiza kwiyuhagira, ni byiza kugira isuku, ni byiza rwose gusa neza mu bandi. Kandi imibiri koko ni insengero z'Uwiteka, kuko niho umwuka w'Imana atura. Ubundi umubiri Imana iwuduha kugira ngo tuwukoreshe gukora umurimo w'Imana, kuko mu Baroma igice cya 12 haravuga ngo nuko mutamba imibiri yanyu ibe ibitambo bizima bishimwa n'Uwiteka. Haleluya. Ariko ya mibiri yacu iyo tuyihinduye kuyikoresha ibibi, tukayihindura kuyikoresha ubusambanyi, tukayihindura kuyikoresha kwicana, tukayihindura kuyikoresha ibintu biteye isoni, tukamara umwanya munini ku mubiri, umubiri wahindutse ikigirwamana. Kandi Imana yanga ibigirwamana. Niho usanga umuntu yari mwiza cyane, yasaga neza cyane, Imana yaramuhaye umubiri mwiza, ariko mu kanya gato ugasanga yahinduye uruhu, yahindutse ukundi. Bitewe n'iki? Yuko wa mubiri yashatse kugira ngo uhinduke ikigirwamana. Rero Imana ntabwo yishimira ibyo byo kuvuga ngo dufate umwanya munini twite ku bintu Imana yaremye, iyo tuyiburira umwanya. Icyo kintu iyo tubigenje gutyo, icyo kintu kiba cyahindutse ikigirwamana. Twirinde gusenga ibigirwamana. Abandi bakavuga bati dufashe umwanya munini cyane, duhaye umwanya munini cyane abagore bacu, abagabo bacu. Ni byiza kwita ku bagore bacu, ni byiza no kwita ku bagabo bacu,
ariko ni ryari umugore ahinduka ikigirwamana, ni ryari umugabo ahinduka ikigirwamana, ni ryari umwana ahinduka ikigirwamana. Umugore wawe ashobora guhinduka ikigirwamana cya gihe ari we wahaye umwanya wawe wose, ibitekerezo byawe byose ari we byerekeyeho, mbese wumva umwanya wose wawumara ari we muri kumwe, nta kanya na kamwe wagenera Imana, ukumva nta mwanya wafata wo gusenga, nta mwanya wafata wo kuba mu ijambo ry'Imana ngo uritekerezeho, ahubwo ukumva wa mwanya wose urashaka kuwumarira ku mugore wawe cyangwa ku mugabo wawe cyangwa se no ku mwana wawe. Nkatwe ababyeyi cyane biratugonga, ababyeyi b'abadamu usanga tugira imbabazi cyane, ugasanga umuntu yatwaye umwanya wose ari ku mwana, abyinirira umwana, ugasanga amasaha y'Imana wayariye. Rero turagomba kumenya ko wa mugabo, wa mugore se, wa mwana, turagomba kumenya ko byose bitangwa n'Uwiteka Imana. Tumve ko nta kintu na kimwe mu buzima ukwiye gusimbuza Imana. Imana ikwiye guhora ari iya mbere. Imana idufashe kandi dushoboze gukora ibyo Imana ishaka. Imana idushoboze kugira Imana iya mbere. Imana niyo ya mbere. Ijambo ry'Imana muri Zaburi y'150 haravuga ngo mushimire Imana hera hayo, muyishimire mu isanzure ry'imbaraga zayo, muyishimire iby'imbaraga yakoze, muyishime nk'uko bikwiriye gukomera kwayo kwinshi, muyishimishe ijwi ry'impanda, muyishimishe neberu n'inanga, muyishimishe ishako n'imbyino, muyishimishe ibifite imirya n'imyironge, muyishimishe ibyuma bivuza amajwi mato, muyishimishe ibyuma birenga, ibihumeka byose bishime Uwiteka. Haleluya. Ibihumeka byose bishime Uwiteka. Iyi ni Bibiliya, iri ni ijambo ry'Imana, Zaburi 150. Ibihumeka byose bishime iki? Uwiteka. Rero nta kindi kintu dukwiriye gushimira, nta kindi kintu dukwiriye gupfukamira, nta kindi kintu dukwiriye guha agaciro keretse Uwiteka Imana. Erega ijambo ry'Uwiteka riravuga ngo mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, n'ibindi byose muzabyongererwa. Ubwami bw'Imana rero bivuze iki? Kuramya Uwiteka, kuyishimira ibyo biba yarakoze, kuyihimbaza, kuvuga ngo ubu buzima bwanjye buri mu biganza byawe, utampaye ubuzima sinabaho, utampaye amafaranga sinayabona, utampaye ubuzima sinabubona, utampaye imbaraga zo kujya gukora sinakora, utampaye ubwenge sinagira ikintu nkora. Ubwo uba urimo kuramya Imana. Ariko iyo ugiye ukiringira umwana w'umuntu, ukavuga ngo kubaho kwawe uzagukesha so wanyu, uzagukesha umugore wawe n'umugabo wawe, ibitekerezo byawe, ubuzima bwawe bwose ukavuga uti umugabo wanjye atariho sinabaho, ubwo umugabo wawe bamugize iki girwamana. Ukavuga uti ntabonye amafaranga napfa, ukiruka inyuma y'amafaranga, igihe kikazagera n'amafaranga akakwica. Tubonye abantu benshi baturika imitsi yo mu mutwe, tubonye abantu benshi basara, tubonye abantu benshi bata umutwe, kwiruka inyuma y'ibintu Imana yaremye. Rero uyu munsi wa none dusoza ubu butumwa, turagira ngo tukubwire mwene data, kugira ngo utekereze kuri iri jambo, kwirinda gusenga ibigirwamana. Ibintu Imana yaremye tujye tubyishimiramo, dushimire iyo Mana iba yabiduhaye, ariko dusubire n'inyuma tuze tubwire Imana ngo warakoze kumpa ubwo bwenge, warakoze kumpa uwo mugore mwiza, warakoze kumpa iyi nzu, warakoze kumpa aka kazi, warakoze kumpa amafaranga, warakoze kuba warandinze no muri ibihe bya COVID-19. Iyo utandinda simba ndiho, ubwo ngubwo ugira ute? Usenga. Ariko abantu benshi baravuga bati nta Mana iriho, ngo umupfapfa aravuga ngo nta Mana iriho. Mwene data, ntukabe umupfapfa ngo uvuge ngo nta Mana iriho. Uyu munsi wa none hindura imitekerereze, umwanya wose munini ushyire imbere y'Imana, uyishimire ibyo yaguhaye, hanyuma bya bindi bisa nk'ibigirwamana use nkaho utabiha umwanya munini, kandi umenye yuko ibyo byose ugeraho ari Imana iba yarabiguhaye. Dusoza rero, nawe ndagira ngo ugire amagambo make uvuga
tugenda dusoza ubutumwa Imana yaduhaye. Erega pastor, ubundi buriya ibintu byose tubona muri iyi si, ibyaremwe byose, ibyo dutunze cyangwa ibyo tubona byose byaremwe n'Uwiteka Imana, biba bikwiye kudutera gushima Imana, bikadutera kuzamura icyubahiro cy'Imana, bikadutera kubona imbaraga z'Imana, bityo bigatuma twikubita imbere yayo tukayiramya, tukabona gukomera kwayo. Ariko ikibabaje, usanga abantu tubona ibyaremwe n'Imana tukabyiyitirira uko ari twe twabikoze mu bwenge bwacu, mu mbaraga zacu. Ariko icyo tugomba kumenya, nta kintu na kimwe umwana w'umuntu yakwibashisha atabashishijwe n'Uwiteka Imana. Mu bibaho byose rero tujye dushima Imana. Nureba ibyaremwe byose ujye ubona ukurura icyubahiro cy'Imana, wumve gukomera kw'Imana, bigutere kuyishima. Bavandimwe rero, mwese muduteze amatwi, mudukurikirana kuri iyi channel ya YouTube, ndabifuriza kubanza Imana imbere. Mu byo mwakora byose, Imana mujye muyigira iya mbere. Imana ni iya mbere, nta kintu na kimwe gikwiye gusimbura Imana. Nta kintu na kimwe kiriho gikwiye kuba icya mbere kurusha Imana mu buzima bwawe, kuko uriho kuko Imana yaguhaye kubaho. Ibyo ufite byose ubifite kuko wabihawe n'Imana. Niyo mpamvu rero nta kintu na kimwe dukwiye gusimbuza Imana. Turashoje rero, tugiye kubasengera kugira ngo iri jambo ryinjire mu mitima yanyu, ryinjire mu mitima yanyu. Uyu munsi ufata icyemezo cyo kwirinda gusenga ibigirwamana, ahubwo utangire uha agaciro Imana yaremye ijuru n'isi, Imana yakuremye, Imana yaguhaye ubwo buzima, Imana yaguhaye ako kazi, Imana yaguhaye urugo rwiza. Uyishimire buri munsi, ujye ubyuka kare uyishimire, nuva ku kazi waruhutse nabwo uyishimire. Umenye yuko Imana itagufashije, Imana itagushyigikiye, ntaho wagera. Uwiteka Mana, ndagushimiye yuko wadushoboje kuvuga iri jambo. Nzi neza yuko ijambo ari ryo rihindura umutima w'umwana w'umuntu, twe ntacyo twahindura. Ariko uyu munsi ndasenze kugira ngo umuntu wese wumva iri jambo kuri iyi YouTube channel, Mana umufateho, ahindura ibitekerezo byo kureka gusenga ibigirwamana. Ibintu byose yahaga agaciro akabikurutisha, uyu munsi habeho guhinduka. Buri muntu wese wumva ubutumwa agira ikintu ahinduka, amatangire aguhe icyubahiro, tangire guhabwa agaciro, kuko ni wowe utanga ubuzima, ni wowe utanga ubwenge, ni wowe utanga imibereho. Urakoze ko wumvishe gusenga kwanjye mu izina rya Yesu. Rero muntu utarakora subscribe kuri channel ya YouTube, turakwinginze kugira ngo ubikore, kuko iyo ubikoze ubutumwa bukugeraho mu buryo bworoshye, kandi ukanagira n'ikintu cyitwa kubusangiza abandi, usharinga, ukora na like. Ibyo byonyine iyo ubikoze bituma uhinduka umufatanyabikorwa natwe, kugira ngo twamamaze ubwami bw'Imana, twagura ubwami bw'Imana, abantu bave mu bujiji bamenye ukuri. Telefoni zacu rero ni 0788635996, Pr.Sylvester Nsengimana. Niza Evangelist Garrett Muhongerwa ni 0782473245. Turabakunda. Shalom. Shalom bene data bakundwa, Imana ibaha umugisha.